Ibi bintu bitatu ushoboye kubikora neza buri munsi, ukabikora witonze, ukabikorana ikinyabupfura, ndabizi neza yuko bishobora gutuma utera imbere, bishobora gutuma usezera ubukene, bishobora gutuma usezera kubaho wumva usa nk'umuntu ufite inyatsi, ngo nararozwe, ngo iwacu ngo manza baraterekeye, ibintu nk'ibyo ngibyo abantu baba bavuga. Akenshi ibi bintu uba utarabimenya pe! Wabashije kubikora neza uko ari bitatu ngiye kukubwira muri iyi video, ndabizi neza yuko ushobora gutera imbere. Buriya hari abantu bazi ngo abantu batera imbere ngo ni abantu basenze gusa, ngo abantu batera imbere ngo ni abantu badasenga. Gutera imbere ni uburyo ki wahisemo wowe ubwawe kwitwara. Gusenga Imana byo dukwiye kuyisenga waba ukize waba ukennye, ariko wivuga ngo nzasenga Imana kugira ngo mbe umukire. Uzasanga abapagani rwose bakize, uzasanga abantu batanazi Imana bakize. Gutera imbere nta hantu bihuriye no gusenga Imana. Imana kuba yarakuremye byonyine birahagije kuba wayisenga. Ndagira ngo utandukane n'iyo myumvire. Uyu munsi ngiye kukwereka ibi bintu bitatu kuba wabimenya byonyine ko ushobora gutera imbere. Uti rero ni ibihe bintu bitatu? Mbere yuko dutangira n'icyambere nguhaye ikaze mu kiganiro. Ibuka gukora subscribe, comment, sharing video yacu kugira ngo igere kure hashoboka, kuko natwe turashaka gutera imbere nk'uko turi kubyiga tunabyigisha n'abandi. Hanyuma rero reka dutangire ku mwanya wa mbere, turebe ikintu cya mbere gituma umuntu atera imbere akibagirwa kwirirwa arenganya cyangwa se blaming imiryango ye nawe ubwe yirenganya. Icya mbere ni ukuba ufite ikintu ukora buri munsi. Turi kubyumvikanaho, icyo ukora buri munsi. Reba ahantu ushobora gukura akazi, reba ahantu ushobora gufunda aka business, reba ahantu ushobora kuba MC, reba ahantu ushobora kujya kwiga gusiga inzara, reba ahantu ushobora kwiga gusiga makeup, reba ahantu ushobora kwiga kugemura ibiryo, ariko ntiwicare ngo uvuge ngo ndakennye kandi udashaka gukemura ubwo bukene. Iki nicyo kizonza abantu. Umuntu arashaka gukira bisa nk'ibivuye mu ijuru ngo mpa no hasi. Umuntu arashaka kugira experience ya business kandi atashaka kuyitangira. Umuntu arashaka experience y'akazi kugira ngo azabone akeza, ariko experience afite ari iyo kwicara. Guys, ndakubwiye ngo shaka ikintu ukora buri munsi, kuko niba utita ku ntego zawe buri munsi, ntuzigere utegereza ibisubizo bikomeye. Wowe icara ubwawe wibaza uti ese nibyo ndi gukora buri munsi, cyangwa se ndicaye gusa ntegereje ibintu bizangwirira byiza biturutse hejuru? Wongere wicare wibaza uti ese ibyo ndi gukora uyu munsi biri kunyegereza aho nshaka kugera? Kuko hari umuntu wicara agapfa no guhitamo nanone ikintu akora, ariko nawe abibona ko rwose aho kiri kumuganisha atari heza. Aho abantu bicara bagahitamo ubujura, agahitamo kuba yakicuruza kugira ngo abone amafaranga, agahitamo nyine ibintu bitarambye. Ikintu ukora, icara utekereza uti mu cyumweru gitaha ni igiki nakongeramo, mu mezi abiri ari imbere ni igiki nakongeramo. Nyine kora akantu gato ugatangira uyu munsi wa none, ariko kugatekerereza, ugatekerereza byagutse. Uhora uvuga uti ni igiki najya nongeramo. Ese niba ngiye Nyabugogo nkaba ntangiranye ibintu by'ibihumbi 200 mu isoko, nakora iki kugira mu cyumweru gitaha noneho nzaranguze 210, haziyongera ibihumbi 10? Ese nakora iki kugira ngo buri munsi njye nongeraho ibihumbi 5? Ibi byose ubitekereze. Wajya mu ngo z'abantu ukagenda ubabwira uti nzajya mbibazanira for free, aho kugira ngo wirirwe wicaye mu isoko utegereje. Ufate umuhanda, amaguru n'ayawe, urebe abaturanyi bari hafi aho. Hari abantu benshi baba badashaka no kuza mu masoko. Upatana imiryango nk'icumi yose, ujye ugenda, niba ari kungukaho 500 ku kintu waranguye, wemere ufateho 300 kugira ngo baguhahire. Buri munsi uba uzi ko uba ufite abantu byibuze nka 20 bari buguhahire. Nzabigisha uburyo bwo gushaka abakiriya, byo ni akandi kazi, ariko ubwo nari ndimo nkwereka ko iki kintu iyo utakizi uricara ukavuga ngo wararozwe, ngo ntacyo uzageraho nk'iki, kandi ufite experience mu bushomeri, ufite experience mu matiku, ufite experience mu bujura no kwicuruza n'ibindi bintu byinshi bidafite umumaro. Wakabaye ugira experience mu kantu gato uri gukora buri munsi, hanyuma ibintu byiza bikazahagusanga, ariko waratangiye. Uhozaho apana guhagarara. Hanyuma rero ka turebe
Ikintu cya kabiri nababwiye ibintu bitatu byonyine. Ikintu cya kabiri ugomba gukora hanyuma rwose utatera imbere ukavuga uti koko baharanduze nk'uko murimo mubivuga, ni uguhitamo abantu wiyegereza. Hitamo neza abantu ugendana nabo, hitamo neza abantu muhorana umunsi ku wundi, hitamo inshuti zawe zifite imitekerereze itandukanye. Buriya abantu bagukikije bagira uruhare runini ku buzima bwawe. Niba uri kumwe n'abagusubiza inyuma, akenshi nawe uzasubira inyuma. Jya uhitamo abantu bagutera imbaraga, bagutera gutekereza ndetse bagushyigikira kurushaho. Niba uri kumwe n'abantu ujya kubwira uti ngiye gucuruza mu Mudara nubwo nasoje masters, bakakubwira ngo ibyo bintu ugiyemo ni ibiki koko, ibyo bintu ni iby'abaturage, ibyo bintu ni iby'abantu batize, ibyo bintu ni iby'ibiki n'ibiki n'ibiki. Menya ko bigoye gutera imbere niyo yaba ari umubyeyi wawe. Ikindi gihe ntuzongere gukora ikintu umugishije inama kijyanye n'iterambere ryawe, kuko aba bantu nibo batumye abana bahera mu ngo, kandi nta kintu giteye isoni nko kubona umwana ari kwicuruza. Nta kintu, kuko abana b'abahungu nabo bari kujya no mu bindi bidasanzwe kugira ngo babone amafaranga. Ikintu cyiza cyose kibaho no kubona umwana wawe azi gushakisha amafaranga mu buryo bwiza kandi akabaho. Naho kujya kureba ngo atangiye aka business ngo baramuseka ngo yasoje masters ngo yabaye nk'umusazi ngicara basi mbe ngugaburira ngo ukomeze wa praying gute. Mwabana b'abakobwa mwe, mwabahungu mwe, n'umubyeyi urimo kunyumva, ikintu gitera isoni cyose ni ikintu kibi, ariko ikintu wowe uzi neza impamvu wagitangiye, ntukirirwe ujya kwirirwa ukigishamo inama ikomeye, cyane cyane iyo ufite abantu babi bakuzengurutse. Hari abafamiliye, hari inshuti, hari abavandimwe. Rero nuba warahisemo kuguma muri abo bantu, menya ko iterambere ryawe riragoranye. Niba warahisemo inshuti mbi zirirwa zisiza akarenge zidashaka kujya gukora, menya ko rwose nta ikindi gitekerezo. Banza wicare ucagure inshuti zawe, uzikure mu buzima bwawe kugira ngo ka business gato cyangwa ka kantu gato watangiye gahoraho batazakakuvanamo ejo udatangira internship bakakubwira ngo aho kugira ngo nkorere ibyo 50,000 njyewe mfite ahantu nayabonera rimwe umunsi umwe. Aho kugira ngo rero ufite izo nshuti nushaka internship uretse kuyitangira, kuko ntabwo uri buyimaremo kabiri. Abandi bo batuma abantu ubuzima bwabo bupfa nyuma y'imyaka n'imyaka, ukavuga uti n'ubundi kaninywere kanisindire kanipfire nabi kuko n'ubundi imyaka maze ntacyo nagezeho. Katurebe rero ku mwanya wa gatatu, yiga kuba umugome mu buryo bwiza. Muti none umbabazi ibintu n'ibiciro kutubwira kuba umugome mu buryo bwiza. Wige kuba umugome ku bintu bitakugirira akamaro. Ntabwo ari ubugome bubi ndi kuvuga, ni ukwanga kwemera ibintu byose. Menya kuvuga oya, iki kintu kizagufasha. Iga kuvuga oya ku bitaguhesha icyubahiro, iga kuvuga oya ku bintu bigutwara igihe, kuba bagutesha agaciro no ku bintu bidafite umumaro, abo nabo wige kubabwira oya. Niba umuntu akubwiye ngo nguriza amafaranga ukaba utayafite, vuga oya, nta kintu bitwaye. Ntabwo ari buguseke ngo urakennye. Ba bantu batinya kuvuga oya ngo baranseka baramfata bate, rwose ndizera ko iki kintu mucyumvise. Hanyuma ibintu bitatu nubikora nta kabuza gutera imbere birashoboka, kuko financially cyangwa se mu buryo bw'amafaranga uzaba wizeye ureba iterambere. Mu buryo bw'inshuti uzaba uri kugenda ugira inshuti nzima. Ibi nibyo bizamura umuntu. Mu buryo bwo guhakana kugira ngo amafaranga adakoreshwa nabi n'ibindi, uzaba uzi kuvuga oya. Hanyuma rero yari imbabazi nk'ibisanzwe. Ndabizi neza ko twabanye guhera video itangiye kugera isoje. Ibi bintu tangira ubishyire mu bikorwa, kandi niba inama rwose igufashije ubari gukanda like, usangize n'abandi, wiyandikishe no kuri channel kugira ngo utazacikwa n'izindi nama nk'izi. Kandi wibuke ko intsinzi ntabwo iva ku bw'amahirwe, iza ku bw'imyanzuro ufata buri munsi. Fata umwanzuro uyu munsi wa none. Bye bye.